próxima visão. Eu amo Nirvana. Ariko disi igihungu cyanjye kirimo gukura neza. Musura akura neza cyane mujyana. Eh ni ukuri pe. Musura abantu utagira ngo afite nk'amezi atatu cyangwa ane. Nungu komeza ukita ku mirire ya nyina rero kugira ngo n'umwana abonereho. Gusa nyina hanini cyari kinzanye. Narinje kubibutsa ko ejo muzajya gukingiza umwana n'ubukwezi n'igice. Turabizirikana rwose ni fishing ngiye aho twashyize hariya ku idirishya. Ahubwo Francis. Karame. Wibutse muri umuntu wabaze kuzinduka mujyane hakiri kare sinshaka ko umwana wanjye azirirwa kwa muganga. None se kuki murumuna wawe ari uzajya kugukingereza umwana Francis? Ejo hari abashyitsi bazaza kuduhemba. Hey. Ubu rero navuze ngo reka murumuna wanjye azajya kumunyengereza ngiye nzasigara hano mbitegura. Ibyo mujyana. None se ubwo gahunda nakubwiye yo kujya kwisuzumisha nyuma yo kubyara bimeze bite? Harya ubu ndakisuzumisha? Ntiwansuzumye inshuro ebyiri zose mujyana? Ye baba we. None se gahunda ziba zingahe Francis? Ese ebyiri se? Igihe uza kimara kubyara? Nacyagiye wagarutse nyuma hashize icyumweru. Francis, karame. Nawe uzi ko umubyeyi umaze kubyara yisuzumisha inshuro ebyiri gusa? N'eshatu. Iya mbere yo kwa muganga, n'iya kabiri nkigera hano, n'iya gatatu nyuma y'icyumweru. Francis, karame. Reka kwijijisha rwose kuko iyi gahunda yo kwisuzumisha nyuma yo kubyara twayiganiriyeho bihagije. Nkubwira ko umubyeyi wabyaye yisuzumisha inshuro ya mbere mu masaha 24 abyaye. Bigakorerwa ku ivuriro yabyariyeho. Ntabwo ibyo bintu nabikubwiye? Ibi ndabyibuka rwose kandi barabinkoreye. Nkubwira ko inshuro ya kabiri ikorwa mu minsi itatu umaze kubyara. Igakorerwa mu rugo n'umujyanama w'ubuzima. Ntabwo ibyo bintu nabikubwiye? Iyo waraje rwose nanjye nari mpari. Inshuro ya gatatu rero. Ikorwa hagati y'iminsi 7 kugeza ku minsi 14. Nayo igakorerwa mu rugo n'umujyanama w'ubuzima. Izo zose sinazikubwiye. Francis, nakubwiye ko hari n'inshuro ya kane. Ikorwa nyuma y'ibyumweru 6 umubyeyi amaze kubyara. Igakorerwa ku kigo nderabuzima ku munsi wo gukingiza umwana. Ntabwo ibyo bintu twabivuganye koko? Ako kanyuma rwose numvaga ntakibuka neza. Francis, nuko utakibukaga neza cyangwa nuko washakaga kuzigumira aha ngaha witegura abashyitsi bawe? Mbese nyine urebye nako esundi mujyana mu by'ukuri ubu hari ikibazo nagira ntisuzumishije ubwa kane ko gatatu kose nakisuzumishije. Umubyeyi umaze kubyara agomba kwisuzumisha inshuro zose nk'uko zagenwa. Bimufasha gukurikirana ibibazo bishobora kuvuka nyuma yo kubyara. Urabyumva? Fo gusuzuma ibimenyetso mpuruza ku mubyeyi no ku ruhinja mu kwirinda ingaruka yahura nazo harimo n'urupfu. Urumva? Ubu se nkanjye ko maze igihe hano kandi nta kibazo nigeze ngira urumva ari ngombwa ngo Francine ibyo bivemo. Niba inshuro ziteganijwe ari enye ugomba kuzisuzumisha zose ukazirangiza nk'uko zagenwe rwose. Oya. Hanyuma se gahunda y'ejo. Gusa urwo se urumva biruta ubuzima bwawe. Ubyuka ujye gukingiza umwana nawe wisuzumishe nk'uko byagenwe. Abashyitsi nibaza nzabakira naho uzazira uzabasanga. Ariko wizeye neza ko ubuzima bwawe nta kibazo bufite. Sibyo? Ntiwumva? Naramubuye rwose n'umugabo w'intangarugero pe. Iyaba abagabo bose bagiraga abagore babo inama nk'izi. Francis, abashyitsi ntibaruta ubuzima bwawe nyabu. Mugabo nawe mugore, muzirikane ko umubyeyi agomba gukorerwa isura byibuze inshuro ebyiri nyuma yo kugera mu rugo. Ibi bimufasha gukurikirana ibibazo bishobora kuvuka nyuma yo kubyara, nko gusuzuma ibimenyetso mpuruza ku mubyeyi no ku ruhinja, mu kwirinda ingaruka bahura nazo harimo n'urupfu. Umubyeyi wabyaye yisuzumisha inshuro ya mbere mu masaha 24 abyaye, bigakorerwa ku ivuriro wabyariyeho. Inshuro ya kabiri ikorwa ku munsi wa gatatu umaze kubyara, igakorerwa mu rugo n'umujyanama w'ubuzima. Inshuro ya gatatu ikorwa hagati y'iminsi 7 na 14, nayo igakorerwa mu rugo n'umujyanama w'ubuzima. Inshuro ya kane ikorwa ku cyumweru cya 6 umubyeyi yabyaye, igakorwa ku kigo nderabuzima ku munsi wo gukingira umwana urukingo rw'ukwezi n'igice. Inama ya muganga ni ngombwa cyane. Ubu butumwa mubugejejweho n'Urunana Development Communication ku bufatanye na Minisiteri y'Ubuzima binyuze mu kigo cy'igihugu cyita ku buzima RBC.